Imana ibaho umugisha twongeye kubaha ikaze mu nzu y'Imana urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya gatatu umurongo wa 16 haravuga ngo iki nicyo kitumenyesha urukundo icyari cyo nuko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu natwe ikidukwiriye nuko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene data haleluya twize ko hari abantu bazakizwa abahungu n'abakobwa ubigizemo uruhare haleluya niyo mpamvu tugusaba ngo uje utumira usenge were imbuto ukora icyo ushobora gukora kugira ngo umuntu amenye Kristo umubwire ubutumwa bwiza uko ushoboye twizera ko hari abantu bazahakirizwa ariko twizeye ko hari n'abakijijwe bazatanga ubugingo bwabo bazatanga ibyabo n'impano zabo n'umwanya wabo kugira ngo hagire abandi bantu bakizwe Haleluya. Muyani magambo mubarinzi kunkike niko ko tuzatabaza Imana ariko cyane cyane tuzatabariza abandi. Muranyumva shiti z'Imana. Hari giye twiga ubutumwa bwiza, hari giye dusenga ariko tugagarukira kukwirwanaho gusa. Ariko Yesu watanze ubugingo bwe kubgawe kugira ngo ukizwe ni wowe gikoresho Imana ifite kugira ngo Imana igere ku bandi bantu. Muranyumva shiti z'Imana. Haleluya. Hari ijambo ry'Imana ritubwira ngo twambare Kristo. Nasanze ubutumwa bwiza shobora kubutwara mu magambo mvuga havuga ubutumwa bwiza abantu bagakizwa ariko nasanze ubutumwa bwiza bushobora kugenda mu ngeso zawe zahinduwe n'Imana umuntu akagutekerezaho umuntu akakwibazaho hanyuma akamubwira Kristo waguhinduye haleluya ubutumwa bwiza bushobora kugenda mu mpano zawe haleluya abantu bashobora kudafashwa n'ijambo ariko akaba muri icyo gihe afashwa wenda n'indirimbo gusa cyangwa afashwa n'indi mpano yari yose Imana yaguhaye afashwa n'ikintu gitunganye neza njya gukizwa nakirijwe muri Mirikorine kuko hari muri hoteli kandi hasa neza ibintu byose byo mu nsengero nari mbisuzuguye nuvuga ngo abantu batanze amafaranga yabo kugira ngo twicare muri Mirikorine bageze ku mutima wa Rutansi wari huzuye ubwirasi gutakwinjira mu rusengero haleluya nasanze rero ikintu cyose Imana yaduhaye cyagenda gifite umwambaro w'ubutumwa bwiza hakagira umuntu ukizwa ntugisuzugure ntukicarane ntukihorere ugikoreshe aharaho Imana yakitiza akagira abantu bakizwa. Rero Imana ibabehere umugisha, muze dufatane amaboko duhamagara Imana, Imana izatugirira neza. Kristo yatanze ubugingo bwe kugira ngo akubone, arashaka ko nawe watanga ubugingo bwawe kugira ngo agire abandi bantu abona. Rero tuzaba dufata umwanya niko ko twisengera ariko kandi cyane cyane dusengera abandi. Haleluya. Umwami Imana abiguhere umugisha. Haleluya. Ndifuza ko tuganira ku magambo nahaye umutwe uvuga ngo harunshoboza kurinda. Haleluya. Harugushoboza ibi bintu twajemo biraryoshye bifite nyirabyo. Haleluya. Bifite nyirabyo. Bifite ubidushoboza. Ntugacogore, ntugacika intege wibaza ngo bizagenda gute nzabibasha gute dufite udushoboza. Haleluya. Muri Zaburi y'ijana 27 umurongo wa mbere niho nifuza guhera. Zaburi 127 umurongo wa mbere. Reka dusome. Uwiteka yatari we wubaka inzu abayubaka baba baruhira ubusa. Uwiteka yatari we wubaka inzu abayubaka baba baruhira ubusa. Uwiteka yatari urinda umudugudu umurinzi abera amaso ubusa. Haleluya. Uwiteka yatari we wubaka inzu abayubaka baba baruhira ubusa. Uwiteka yatari urinda umudugudu umurinzi abera amaso ubusa. Haleluya. Umwana w'umuntu afite imbaraga nke afite ubushobozi buke cyangwa nta nubwo afite mu bigendanye n'Imana iyo adafashijwe cyangwa iyo hatarimo kubaho kw'Imana muri ibyo bintu. Haleluya. Incapacity y'umuntu ni nini cyane cyangwa se ni yose mu byo kumenya Imana no gushobozwa n'Imana igihe cyose hatarimo ikiganza cy'Imana igihe cyose hatarimo Imana. Haleluya. Imana rero kuva mu isezerano rya kera yabimenyesheje ubwoko bwayo niyo mpamvu yabateraga bari kumwe n'Uwiteka batsindaga batera Uwiteka atari kumwe nabo bagatsindwa kandi umubare w'ingabo bajyanye ukiri wa wundi ibikoresho bajyanye bikiri bya bindi. Haleluya. Agakiza nta muntu wakiha nta muntu wakihesha gusobanukirwa cyangwa guhishurirwa Kristo nibiri mu bwenge nta rwobo byiga mu ishuri nta nubwo ari amagambo yanjye meza natondekanya bikakugeraho ariko hakeneye udushoboza. Haleluya. Uyu munsi Imana ntituyirebesha amaso ariko twahawe umwuka w'Imana kugira ngo asobanure ibya Kristo bize bisobanuke mu mutima wawe kandi Kristo utaramubonye. Haleluya. Nifuza kukubwira muri nzi kunkike ngo dufite udushoboza kandi adahari tutamwishingikirizeho nta kintu na kimwe twabasha.
iby'Imana byakubera imigani, bizakubera inkuru zidakiza, byakubera amagambo. Niyo mpamvu uyu mugoroba nongera kukwinginga kugira ngo mwuka wera wongere umurarike cyane mu buzima bwawe, umugire isuti, umwishyigikirizeho mu byuru rugendo mu minsi yose Imana igutije. Haleluya. Mwisezerano rishya Kristo yarabishimangiye, asaba abamwizera gutegereza icyo Data yasezeranye. Haleluya. Mwibuke ko ubutumwa batwaraga ba Petero bwarihutirwaga, bwari butaramamara, bagomba kujya kuvuga ibyo Yesu yasize ababwiye. Ariko Yesu abasaba gutegereza, kuko yarazi neza ko bidashoboka ko agakiza ka kamamara mwuka wera adahari. Haleluya. Uyu munsi rero umwanzi n'imiterere yacu abana b'abantu dushaka iteka gushingira kubiboneka bituma tutishingiriza ku mwuka wera. Ntitumureba imikorere ye ntisobanuka logikuma cyangwa dukoresheje ubwenge, bigatuma inshuro nyinshi dusa nk'abamwinyora cyangwa batamwishingikirizaho. Imana itugirire ubuntu. Haleluya. Ndasaba ngo kubaho kwe kube kwinshi hano hantu, gukore ku mutima wawe, kukwigisha ibya Yesu, kuguhishurire Kristo, kukwereka uruhare rwawe mu minsi Imana igutije, kuba warakijwe ntujye mu ijuru. Hari icyo umwuka wera yifuza gukorana nawe. Haleluya. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka 24:49. Luka 24:49. Ngo kandi dore ngiye kuboherereza ibyo Data yasezeranye, ariko mugume cyangwa se mutegereze, murindireho gato, mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Ngo kandi dore ngiye kuboherereza ibyo Data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Haleluya. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana kuri uyu murongo haravuga ngo kandi nzaboherereza uwo Data yasezeranye, bamwise umuntu cyangwa se personne. Ngo kandi nzaboherereza uwo Data yasezeranye. Bibiliya yaravuze ngo kandi dore ngiye kohereza ibyo Data yasezeranye. Nibaza ko iyo bajya kubisobanura mu Kinyarwanda babura uko babivuga, kuko umwuka wera n'Imana. Haleluya. Ngo kandi nzaboherereza uwo Data yasezeranye. None rero mugume mu mugi mutegereze gusesurwaho ubwo bubasha buvuye mu ijuru. Haleluya. Torero ry'Imana mu bihe bya nyuma dukeneye gusesurwaho, nuvuga ngo n'ugusukwa ku bwinshi. Haleluya. Ngo mutegereze gusesurwaho ubwo bubasha buvuye mu ijuru. Haleluya. Icyatumye wemera agakiza ni mwuka wera watunze agatoki kuri Kristo. Haleluya. Akumenyesha icyo Kristo yakoze ku musaraba i Golgota. Utaruhari uyu munsi tubibamo nk'ababibonye n'amaso, nk'abari bahari. Ariko n'umuri mu mwuka wera akora mu mitima yacu. Niwe utureherezaho Kristo. Niwe utumenyesha ibya Kristo. Tugakunda tukizera. Abari intumbi tukaba bazima kubwo umurimo mwuka wera akora. Haleluya. Niyifuza rero ko byagarukira ngo gutungira gatoki niko kukizwe amazina yawe ariko mu gitabo cy'ubugingo ukurwe mu rupfu ubeho. Niyifuza ko bigarukira. Haleluya. Uku nguko abasobanuzi ba Bibiliya ijambo ry'Imana babyanditse n'ikijuru ryifuza ngo mutegereze gusesurwaho ubwo bubasha buvuye mu ijuru, guhabwa umwuka wera mu zindi mbaraga, mu yindi dimasiyo. Haleluya. Kumusukirwa kandi mwinshi kugira ngo impinduka dutegereje mu bwami bw'Imana zibashe kugaragara. Haleluya. Yesu yarazi ko abamwizera ntacyo bashobora batari kumwe n'umwuka wera. Niyo mpamvu yababwiye ngo nimutegerezeho gatoya. Nubwo ubutumwa mujyana bwihutirwa, nubwo nakabasabye kuva nkijya mu ijuru ko mwahita mugenda, ariko ntimwabishobora. Ikindi amagambo yanyu yazaguma ari amagambo gusa. Imana itugirire ubuntu. Haleluya. Bihora rero ari urugamba ku mwana w'umuntu kwizera ibintu atareba n'amaso ye. Bihora ari urugamba. Niyo mpamvu mu isezerano rya kera Mose yagiye gutindana n'Imana, babwira Aroni ngo turemere ikigirwamana, turashaka Imana tureba. Niyo mpamvu Imana yashaka kubabera Imana ngo ibe umwami wa Isirayeli, ariko bakavuga ngo turashaka umwami nk'uko amahanga duturanye nayo afite umwami ugaragara, ujya imbere y'ingabo bakajya kurwana, umwami bashyira amaturo, umwami ufite ahaba, ufite parelu wayare tuzamusangamo. Iteka bigora umwana w'umuntu kwizera ibintu atarebesha amaso, ariko ubu bwami inshuti z'Imana. Haleluya. Ababugendamo kandi bakanesha ni abahisemo kwizera ibyo ngibyo bitaboneshwa amaso. Bahisemo kwizera icyo Yesu yavuze bagifata nk'aho ari ukuri. Haleluya. Ijambo ry'Imana ryababereye ubuzima. Nubwo ibyanditsemo hari igihe ushaka kubiparupa no kubifataho ugasanga ntibifatika, ariko umutima ugwiremo n'umwuka wera urabifata bigafatika. Haleluya. Murinzi w'inkike urasabwa
kwizera ibitarebeshwa amaso. Urasabwa kongera kwishingikiriza ku mwuka wera, ukamenya ko imbaraga zigusengesha n'imbaraga ziguhagarika mu cyuho ukazabishobora igihe kirekire. Si imbaraga zacu n'ingamba zacu, haleluya, ariko umwuka wera twahawe niwe udushoboza kuzamura amaboko no gutaka ijwi ryacu, hanyuma umwuka wera akabikoreramo akagira ubugingo bw'umuntu umwe yakiza. Mana yashi tugire neza. Haleluya. Iyo mwuka wera atari muri twebwe, Yesu nubwo yavuga ate ntago twabasha kumwumva. Yabibwiye abigishwa be muri Yohana 16. Reka dusome Yohana 16:12 tugeze kuri 14. Ngo ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihanganira. Haleluya. Ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihanganira. Mu yandi magambo, Kristo dufitiye amabanga n'ubwiru, nibyo yifuza kutubwira ariko ntago twabasha kubyakira. Nta mitima dufite migari yabasha kwakira iby'ijuru ritanga. Haleluya. Hari ibintu ijuru ryatumenyesha ariko bitakwirwa mu matiho yacu keretse ku bwa mwuka wera. Haleluya. Ndacyafite hanga yendaga kugenda ngo ndacyafite ibyo kubabwira byinshi. Ari babagabo bagendanye nawe imyaka irenga 3, asanga afite ibintu byinshi byo kubabwira, afite ubwiru bwinshi bwo kubahishurira ariko asanga ntibabasha kubyihanganira. Bajya bavuga ati ariko si ibintu bicya tubwira, si ubundi ibi birashoboka, si ubundi ibi bibaho, si ubundi ibi ngibi ibi bigenda bite. Ngo ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihanganira. Ngo ariko uwo mwuka w'ukuri naza azaya ubayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe ahubwo ibyo azumva n'ibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Nshuti z'Imana, torero ry'Imana, twongere tunyoterwe kubana n'umwuka wera. Haleluya. Iyo mwuka wera avuye mu itorero, iyo mwuka wera avuye mu buzima bw'abakristo, dushobora kuvuga ibintu bifite logique, ibintu biri ku murongo ariko bidashobora gukiza ubugingo na bumwe. Ikindi bidashobora kubera abera cyangwa abizera imbaraga. Haleluya. Bizahinduka itorero cyangwa abasenga, bizahinduka ishuri nk'irisanzwe, kuko mu mashuri batwigisha teori runaka, bakatwigisha imibare, bakatwigisha amateka, bakatwigisha ibintu kandi tukabifata mu mutwe ariko bitari mu imbaraga zakura umuntu mu rupfu ngo yakire ubugingo buhoraho. Haleluya. Ngo ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihanganira, ariko uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose. Mu yandi magambo, hari ukuri bakira kukabahesha no kwihanganira no kwakira bya bindi Yesu yababwiraga. Haleluya. Ngo kuko atazavuga kubwe ahubwo ibyo azumva n'ibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho. Umva shuti z'Imana, burya hari ukuri umuntu ayoborwamo kukamuhesha kwakira no kwihanganira ibiva mu ijuru. Haleluya. Kuko urebye umurongo wa 12:13 wagira ngo arenda kuvuga ibintu bitandukanye, ngo ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihanganira. Hanyuma 13 akababwira ngo ariko uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose. Mu yandi magambo, noneho ibivugwa n'ijuru muzabasha kubyakira, muzabasha kubyihanganira, ubwiru bw'Imana buzabahishukira, ibitakwirwaga mu bwenge bwanyu noneho bizakwirwamo. Haleluya. Nguwo ngo kandi azanyubahiriza kuko azenda kubyanje akabibabwira. Haleluya. Ubuzima bwubahiriza Imana, ubuzima buglorifiye Imana, ubuzima buhesha Imana icyubahiro, burya si kamere yanjye nziza. Nta nubwo ari ubupfura bwawe, nta nubwo ari uburere bwiza, ahubwo ni umwuka wera muri twe uwazanyubahiriza kuko azenda kubyanje akabibabwira. Haleluya. Imbuto z'umwuka tubuze mu itorero ni ikingiki kibura. Haleluya. Umwuka azenda kubyanje, azanyubahiriza, azenda kubyanje, hanyuma bibabwire noneho mugire ubuzima ushobora kubahisha Imana. Haleluya. Ndifuza kukubwira ngo ibyananiranye muri discipline isanzwe, umwuka wera yageze muri twebwe arabidushoboza. Haleluya. Aho intege nke zawe zananiwe gushyikira, ukagira ingamba zo gusenga, ukagira ingamba zo kwiriza ntibikunde, ukagira ingamba z'uko ubuzima bwawe bwahesha Imana icyubahiro bikanga, uyu munsi mwuka wera, haleluya, numukingura umutima wawe cyane, azubahiriza Data muri wowe. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Dufite urindana natwe, dufite udushobozi by'uru rugendo. Haleluya. Dufite uzana uburyohe mu buzima bwa Gikristo, dufite udukingura amashirirwa y'ijuru tukamera nk'abaritashye kandi tukiri inahanga. Haleluya. Uwo nguyu yuzuye ubuzima bwacu, turasiganwa kuko tuzi aho tugana, tuharuguruka tukiri inahanga. Haleluya. Torero ry'Imana, mureke twongere tumwishingikirizeho. Ubwenge na logike ni byiza, kugira gahunda n'umurongo ni byiza. Ni byiza kugira ibintu bitondetse neza.
ariko nibifite imbaraga zo kugutungira gatoki biri mu ijuru ngo bibonukire inanga nibifite imbaraga zo kuba byagira umuntu numwe bikiza ngo bimusingirize Kristo ariko umwuka wera umwuka ukuri naza haleluya azenda kubya Kristo abikorere muri twebwe tugira ubuzima bwubahisha Imana maze abataramenya Kristo bamenye ko Kristo ari ukuri kandi kwa hari haleluya ikidutera kubihamya nuko hari ikintu warabonye cyakoretse mu buzima bwawe uzi neza ko kitari gushoboka bikaguha imbaraga zo kubibwira abandi haleluya mana yacu tugirire neza haleluya dufite tugenda tugira uburambe mu gusenga amen iyo umuntu amaze igihe asenga cyangwa asengana n'abana n'abasenga agera igihe akagira uburambe mu gutondekanya amagambo akaba yamara isaha yatondekanya akaba yamara iminota ingahe ariko barinzi kunkiki ndabasaba ngo ntitugire uburambe haleluya ntidushingire ku burambe mwibuke ko dufite uwingingana natwe umwinginzi rutabandi haleluya wongera umuhamagare wongera umukingurira umutima wawe wongera umukunde wongera umubonera umwanya haleluya niwe uzadushoboza amen Yesu yarongera avuga muri Yohana 15 murongo wa 5 ngo ninge muzabibu namwe muri amashami uguma muri nge nanye nkaguma muri we uwo niwe wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite haleluya ntacyo tubasha gukora tutamufite ninge muzabibu namwe muri amashami uguma muri nge nanye nkaguma muri we uwo niwe wera imbuto nyinshi kuko ntacyo mubasha gukora mutamfite haleluya abana b'abantu kuntu duteye tumenyera kwigira noneho mu Rwanda tubifite nk'akarusho tumenyera kwishoboza tumenyera kugira ibintu tugeraho kubw'imbaraga zacu ariko reka nkubwire ubu buzima bwa Gikristo haleluya ntacyo tubasha gukora tutari mu busabane n'umwuka w'Imana tutari kumwe na Kristo haleluya bizahinduka ibisanzwe ariko ntibyabaga mu imbaraga z'ijuru ntibyaba mu imbaraga zikiza mwuka wera araduhamagarira yemwe abasenga kongera gusabana nawe gucomekana nawe kwishingikiriza kuri we kugabanya inararibonye tugashingira kuri we kugabanya ubwenge n'ubuhanga tukishingikiriza kuri we haleluya ntacyo mubasha gukora mutamfite uguma muri nge nanjye nkaguma muri we uwo niwe wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite haleluya kuguma muri we na wakaguma muri twe no buzima bwa buri munsi gukizwa ni rimwe haleluya cyagiye wimenye ko kuri umutindi wo kubabarirwa kuri umunyabyaho kurimbuka ukizera Kristo haleluya urababarirwa ugakizwa bimeze nko gukorana isezerano uyu munsi umugore n'umugabo bashaka gukorana isezerano mu murenge akarahira ko abaye umugore we ko abaye umugabo we cyangwa bagasezerana mu rusengero akaba baye umugore n'umugabo ni isezerano rimwe ariko abo bantu basezeranye bashobora kubana batinjiranyemo haleluya iri jambo ryatubwiye ngo uguma muri nge nanjye nkaguma muri we torero ry'Imana umuntu ashobora kuba yarakoranye na Kristo isezerano turi abageni be amazina yacu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo nkuko umugore n'umugabo basezerana mu murenge kuva uwo munsi akabaye umugore n'umugabo ariko bashobora kubana batinjiranye mu busabane umwe akora ibyo ashaka undi agakora ibyo ashaka batabonana batinjiranamo badafitanye intimite badafitanye urukundo kandi akiri umugore we n'undi akiri umugabo we muranyumva shiti z'Imana niko abera benshi dushobora kuba amazina yacu rwose yanditse mu gitabo cy'ubugingo ariko kutibuka umwuka wera kutibuka ubwo buzima n'ubwo busabane nkaba nanditseyo nta n'ikinsibisha ariko ubwo busabane bwinjiranyemo bukaba budahari nkuko umugore yakwikorera utwe umugabo akikorera utwe ntibagishanyije inama ntibaganira ntibasabana umwe arihagije n'undi arihagije turimo turagwa muri uwo mutego torero ry'Imana abera benshi banditswe amazina yayo mu gitabo cy'ubugingo ariko ubwo busabane bwinjiranyemo bugenda burekurana ngakora utwange nkadukora uko nshaka nyamara hari uwo twahawe udushoboza byose wifuza gukora umurimo w'Imana muri twebwe wifuza gukorera muri twebwe haleluya kugumana n'ubuzima busabana n'ubuzima budepanda n'ubuzima butabaho kure y'undi muntu haleluya nongera mvuga ngo gusenga si ikimenyetso cy'abanyembaraga ahubwo ni ikimenyetso cyangwa n'ubuzima
bw'abafite kwizera. Kuko gusenga iyo umuntu akurebeye kure abona ari ubupfapfa. Niyo mpamvu ari ikimenyetso cyangwa ari ubuzima bw'abanyantege nkeya. N'ubuzima bw'abafite kwizera. Kandi ibyo twizera ntibiboneshwa amaso. Ariko birakora, birafatika, bibyara ibizima, bikabyara ibifatika. Haleluya. Abahabwa uyu mwuka n'abantu bemera kuba kwishingikira, kuba depanda. Reka mvuge ngo n'abantu bameze nk'abafite ubumuga. Uyu munsi umuntu ufite ubumuga bw'amaguru ntago yahaguruka adahagurukiye ku mbago ye. Muranyumva shiti z'Imana. Tukayebwa abafite amaguru agenda, umuntu aduhaye n'imbaga akatubwira ati nyuma y'iminota 10 muze kwihagurukiraho. Nyuma y'isaha nuhaguruka wibuke uyihagurukireho, kuko amaguru yanjye ari mazima kandi nsanzwe nyagendesha. Iyo mbago nayitaho ngaho, sinayigendaho. Mwumve torero ry'Imana. Haleluya, haleluya. Mwuka wera arifuza ko twongera kumwishingikirizaho. Nk'abantu badafite ikindi kintu kibahagarika, nk'abantu badafite ikindi kintu kibagendesha, nk'abantu badafite ikindi kintu bashingiyeho. Haleluya. Uko umuntu ufite ubumuga bw'amaguru atahaguruka adashingiye ku mbago ye, kuko azi neza ko atabasha guhagarara. Haleluya. Niko bizera. Dukeneye kongera kunyoterwa umwuka wera mu byo dusaba gukora byose. Haleluya. Ukeneye kongera kumugenderaho, ukeneye kongera kumwishingikirizaho, kugira ngo ubuzima bwa Gikristo bushoboke, kandi bushoboke buvomerewe, bushoboke buryoshye, kugira ngo guhagarara ku nkike bishoboke, kandi bishoboke atari umutwaro ukuremereye. Haleluya. Kuko niwe mwinginzi uruta abandi, niwe mujyanama uruta abandi. Haleluya. Ntacyo twabasha gukora tutari kumwe nawe. Ariko kandi ni ikimenyetso cy'abanyantege nkeya, nk'uko uriya muntu ufite amaguru ubumuga ku maguru, amaguru ye afite intege nkeya, niyo mpamvu yishingikiriza ku mbago, ntabwo yayibagirwa n'umunsi warimo. Muze twongere dusane ubusabane bwacu n'umwuka, twongere twinjiranemo, twongere tudepende kuri we. Ibikurushya n'ibikuremereye wongere umuhamagara umubwire ngo ngwino tubigendanemo, ngwino tubigendanemo. Ubukristo bwa none ntibwashoboka. Ubuzima buhesha Imana icyubahiro uyu munsi mu isi sitya yuzuye mu ibyaha n'ububi bwabyo ntibyashoboka. Mubwire ngo ngwino tubigendanemo, ngwino tubigendanemo, ngwino ubishoborere muri njyewe, ngwino uhesha Imana icyubahiro muri njyewe. Bizakunda ubuzima bw'inyuma nabwo buzahesha Imana icyubahiro. Haleluya. Yohana 14:26. Reka ndangirize kuri iki hanyuma dusenge. Ngo ariko umufasha ari we mwuka wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose. Ndagira ngo ngire wumve aya magambo. Ariko umufasha ari we mwuka wera. Haleluya. Uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose. Byose means byose, byose hatavuyemo na kimwe. Haleluya. Ariko umufasha ari we mwuka wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutse ibyo nababwiye byose. Utekereze kwigira ku ishuri rya Yesu, kumwigisha uruta abandi imyaka 3 irenga. Mutekereze package cyangwa igipfunyika cyangwa ubumenyi n'ubuhanga n'ubwenge bwose rera bwiye abigishwa be, ibyo yari yaraberetse, ibyo bamubonanye, ibitangaza n'ibimenyetso, uko bamubwiye ngo twigishe gusenga, uko bamubonye asenga, uko bamubonye ahinduka ku musozi wo guhindurwamo yambara ubwiza, uko babonye ijuru rikinguka rimuhamya, ibyo byose babonye. Haleluya. Ureba ubunini bwabyo n'ubugari bwabyo. Ariko Yesu akababwira ngo umwuka wera naza azabibutsa ibyo nababwiye byose. Haleluya. Mu yandi magambo azongera asubiramo ibyo nababwiye, yongere abihe ubuzima noneho mubashe gusobanukirwa ibyari byo. Haleluya. Niyo mpamvu bandika Bibiliya cyangwa bandika ijambo ry'Imana babyanditse kera Yesu yarasubiye mu ijuru, barahawe umwuka wera. Haleluya. Kuko ibyo Yesu yakoze icyo gihe byari byarahindutse ibifatika mu buzima bw'intumwa. Niyo mpamvu intumwa zarinze zigera mu rupfu zitabivuyemo. Haleluya. Hari igihe babikoraga bakabibona nyine nk'amagambo cyangwa nk'ibintu biri aho ngaho. Haleluya. Yesu arababwira ngo ari kumufasha ari we mwuka wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, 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 ngo abibutse ibyo nababwiye byose. Haleluya. Azatwigisha byose, azahagararana natwe, azatwigisha ko umuntu yakizwa
muri iki kinyejana gisa gitya. Azakwigisha uko waba umugore wubaha Imana, azakwigisha uko waba umugabo wubaha Imana, azakwigisha uko waba umusore n'umukobwa bahesha Imana icyubahiro, azakwigisha uko wakwitwara icyubahiro n'amashyi y'abantu byabaye byinshi, azakwigisha uko wabigendamo, uko wabigenza abantu bagutaye uri wenyine, azakwigisha uko wahagarara mu cyuho cy'abawe n'ibyawe, azakwigisha igihe Satani yaguteye uko wabyitwaramo, azakwigisha imyambi ibaye myinshi n'imitego ya Satani, azakwigisha uko wabigendamo kandi azabigendanamo nawe. Yaduhaye isezerano aratubwira ngo azabana natwe kugera ku mpera y'isi. Torero ry'Imana, twe kugwa mu mitego wo kwishingikiriza kubigaragara n'ibifatika. Reka twongere dukingurire umutima wacu, umwuka wera akorane natwe. Wongere ubibwire ngo mfite unshoboza mu mwijima w'ubuzima, mfite unshoboza, nareba imbere mfite ugendana nanjye, nazi uko ejo hazaza hazamera mfite ugendana nanjye. Naganire n'abantu benshi bakiri mu ntambwe za mbere z'agakiza, benshi baba bafite ubwoba ko bazabivamo, baba bafite ubwoba ko batazabibasha, ariko reka nkubwire, dufite udushoboza. Dufite uwatangiye umurimo mwiza muri twebwe, dufite uwubahishije Kristo muri twebwe, akadutungira Kristo, akamudutungira agatoki tukamumenya. Uwo azakomeza gukora umurimo muri wowe, wawutangiye azawukomeza kugeza igihe Kristo azahishurwa mu isi. Reka twongere duhaguruke tumuhe ikaze mu buzima bwacu. Ibirabagirana ni byinshi, ibiryoheye amatwi ni byinshi, kandi imitima yacu irimo irashukirwa kubyerekezaho amaso, irimo irashukirwa kubyishingikirizaho. Umwuka wera turimo turamuburira umwanya, ariko arifuza kongera kukubera inshuti ya bugufi. Yesu yaratubwiye ngo ntacyo dushobora gukora tutamufite, ngo ariko nituguma muri we nawe akaguma muri twe. Yesu yaragiye ntitukimurebesha amaso, ariko yadusigiye advocate, yadusigiye umufasha, yadusigiye umwuka wera, umwuka w'ukuri, umwuka w'ubwenge n'ubuhanga, umwuka w'ibitangaza, umwuka w'imbaraga, umwuka uzura, umwuka ukura mu rupfu, umwuka waguhagarika akagushingisha muri Kristo, ukazarinda usaza utaracogora. Umwuka w'ukuri, Imana hamwe nawe yatambukana nawe mu bikugerageza, werekezaho amaso ugasanga ntuzabibasha, arahari kugira ngo abishoborere muri wowe, arahari kugira ngo akore umurimo w'Imana muri wowe. Barinzi ku nkike, dufite urindana natwe, ngo abarinda, abubaka, baba barushikwa n'ubusa, babera amaso ubusa, batarindanye n'Uwiteka. Dufite ibiduhiga byinshi, yaba mu miryango yacu, yaba muri iki gihugu. Hari abantu tureba tukerekezaho amaso tukumva tubuze icyo twavuga n'icyo twakora. Nta mbaraga ziri muri wowe zakiza umwana w'umunywarumogi, zakiza umugore wananiwe kubaka, zakiza umugabo upfiriye mu nzoga, ariko hari udufasha uri muri twebwe. Umwuka wera arimo arakwifuza ko wakongera ukamukingurira kugira ngo mubigendanemo. Umutima cy'umugore wakwihanganira umugabo w'umupagani, umutima cy'umugabo wakwihanganira umugore udakijijwe, ariko umwuka wera muri wowe wahinduka umwinginzi w'ukuri, yakwingingana nawe, arifuza kongera kumukingurira kugira ngo mubigendanemo. Musengane, mupfukamane, mufatanye gutakira Imana ari kumwe natwe, ari kumwe natwe, kugira ngo ibidatunganye akorere muri twebwe abitunganye. Niwe ufite imbaraga zo gushyira inzira aho zitari, niwe ufite imbaraga zo kuvusha amazi mu bitare. Si inkoni ya Mose yatumye amazi aboneka, ni Imana yabikoze. Mose yari ikimenyetso, kuko nawe uri igikoresho gusa, ariko umwuka wera arifuza kumuha rugari mu buzima bwawe, arifuza kongera kumuhamagara, arifuza ko mwinjiranamo mu buzima bwawe bwa buri munsi, arifuza ko mu mipango yawe nawe wamuhamo umwanya, wamuhamo akanya, akagiramo ijambo, akagira aho akorera, akagira aho avugira, akakubwira ati mwana wanjye, nuba ari uko wabipanze, nubwo ari uko nk'uko wabipanze, ariko dore uko byakora. Wibutse ko kwishingikiriza ku mwuka wera ni ikimenyetso cy'abanyantege nkeya. Tekereza abigishwa babwiye ngo nimutegereze, bategereze icyo batazi, bategereze icyo batarabona, ariko gutegereza ni ikimenyetso cy'abanyantege nkeya.
nkeya bavuga ngo ntago twabyijyanamo ntitwabishobora none duhisemo gutegereza icyo Kristo yatubwiye nubwo tutazi uko bizasa nuko bizagenda torero ry'Imana dufite abagore n'abagabo bize bashobora kuvuga ubutumwa bwiza neza dufite abazi gusenga bameze nk'ababigize umwuga dufite abaririmbyi bafite impano nziza dufite ubushobozi bwinshi bwamaze gutangwa ariko torero ry'Imana umwuka wera arifuza kongera kugira umwanya arifuza kongera kugira umwanya mu magambo yacu meza mu ndirimbo zacu mu mwanya dushyize amavi yacu dusenga mu materaniro yacu arifuza kugira umwanya n'icyifuzo cyihutirwa ongera ubinyotserwe ongera umusabe ko yaza mu buzima bwawe ongera umusabe ongera umuho umwanya si umwitozo wo kwigana ngo uyu nguyu asenga gutya reka nsenge kimwe nawe si umwitozo ni igikorwa cy'umwuka wera muri twebwe uko abigishwa bategereje mu cyumba cyo hejuru niko gusaba kongera kumugirira umwanya kumugirira umwanya mu masaha yawe mugirira umwanya arifuza ubucuti bwimbitse arifuza ubucuti bwinjiranyemo arifuza ubucuti ni koko nibishoboka ko abisi bamuhabwa ariko natwe twamugenewe tumuhaye akanya gatoya zamurijwe rya wongera umuhe umuhe rugari umutima wawe umuhamagare umubwire ngo ndagushaka wongera ubuzima ubuzima bwanjye ndagushaka wongera ubuzima ubuzima bwanjye ni koko ni koko ni koko hari ibyo washoboje ni koko hari intambwe duteranye ni koko ni koko hari ibyo ngambirira nkabigeraho ni koko hari imipango yangicamo ni koko ariko ndagushaka ngwino usobanura iby'ijuru gituye nahangaha reka mufashe turi n'imbere ndirimbe ivuga ngo umwuka w'Imana yaje sishobora cyangwa ntidushobora kumera cyangwa kugenda uko twari tumeze turamushaka ngo yongere agire umwanya mu itorero yongere agire umwanya mu buzima bw'abarinzi ku nkike yongere agire umwanya mu buzima bw'abavuga butumwa yongere afate umwanya afate control agenge byose akore byose nibwo umusaruro uzaba mwinshi nibwo agakiza katazakubihira nibwo agakiza katazakuvuna nibwo kwinginga bitazakubera umutwaro nibwo uzagira imbaraga ziguherekeza kugeza mu masaziro nibwo utazacogora Anagura, amarira yaje.
zamuri umutima wawe zamuri ijwi ryawe suka umutima wawe imbere ye arabishaka mwuka wera arabyifuza uko Yesu yababwiye ngo narifite ibintu byinshi byo kubabwira ariko none ntimushobora kubyihanganira ni ku ijuru ritubiki ubwira ubwinshi ariko bimwe ntitwabyumva ntitwabasha kubyihanganira ntibyakwirwa mu mitima yacu biracyahishwa amaso yacu biracyahishwa imitima yacu ntabwo tuzi uburyohe bw'uru rugendo ntabwo tuzi uburyohe bw'agakiza ntabwo tuzi ko dushobora gutura mu ijuru tugituye mu mihanda ya Kigali tukiri mu makaritsiye asanzwe ntabwo tuzi ko ubugingo bwacu bwahishanywe n'ubwa Kristo mu ijuru byaduhindukiye amagambo biduhindukira ibyanditswe biraho ariko bitari mu buzima bwacu mwuka wera arabyifuza arashaka kuguha andi mahishurirwa arashaka kuguhishurira Kristo mu buryo bwuzuye arashaka kumumenya arashaka kumusobanukirwa arashaka gusobanukirwa iby'ubikiwe mu ijuru arashaka gusobanukirwa mwahawe advocate uri kumwe nawe ugendana nawe umwuka w'ukuri arashaka kwihishurira ubuzima bwawe arashaka kwinjirana natwe mu bindi byumba by'ubwiru bw'Imana tuguha ikaze mwuka wera tuguha ikaze mu mitima yacu turi hano mwami kuri iki gicaniro ntituzi uko twabigenza icyakora twaritabye icyakora twaje kuko waduhamagaye twaje utwemerere ukora umurimo mushya mu mitima y'abahungu n'abakobwa ukora umurimo mushya ukore ku maso yacu tukumenye ukore ku mitima yacu tukumve ubuzima bwacu bukumenye nasanze umuntu ashobora kurunguruka akamenya ibyo biciwe mu ijoro akiri inahangaha nasanze umuntu ashobora guhishurirwa Kristo akamuhishurirwa yambaye umubiri ubora ariko umwuka wacu ugahishurirwa Kristo nasanze umwuka wacu ushobora komatana n'uwa Kristo usabanya n'uwa Kristo ibyo Yesu ashobora kubwira abigishwa bawe isezerano ryarasohojwe ariko twarakwinyoye mwuka wera twakwimye umwanya tugendera kuri gahunda zisanzwe tubaye nk'uko abisi babaho abisi barapanga bikagarukiraho ntabwo bahawe uwo mwuka ariko natwe itorero turimo turagarukira bugufi turagarutse mugoroba ndasaba kubaho kwawe kwinshi ndasaba kubaho kwawe mu buzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe kubaho kwawe kwemeza imitima kubaho kwawe guhindukiza umunyabyaha kubaho kwawe kuzura kubaho kwawe kubeshaho kubaho kwawe kuzana uburyohe mu buzima bw'agakiza kubaho kwawe bituma ubu bwami koko buturutira izahabu buturutira ifeza buturutira umwami bishira kubaho kwawe kukuri kurenza imipango y'ikinyabupfura kurenza imipango ya disipurine kurenze kuba umwana mwiza kurenze kugira ingamba n'amahame kubaho kwawe mwuka wera ngwino wuzure ubuzima bwacu turategereje turakunyotewe turakwifuza wasutse kubaho kwawe mu bigishwa bituma abanyanyagira bituma batwara ubutumwa bituma badacogora bituma bagera mu rupfu wasutse kubaho kwawe mu buzima nk'ubw'abagabo ba Stefano barinda bagera mu rupfu ngo mu maso habo hasa nk'ahamarayika babona ibyo mu ijuru bakiri mu isi babona ibyo mu ijuru barimo baterwa amabuye uwiteka Mana Nyiringabo umuntu yagukurikira gutasiganwa atakureba amaso yatakubonye umutima utagushyikiriye uwiteka ihishurire abahungu bawe n'abakobwa bawe twihishurire kuri iki gicaniro twihishurire mu bundi bwiza twihishurire mwami waba ejo tudagukurikira nk'akamenyero ejo tutabikora kuko twabibonanye abandi twihishurire tumenye imbaraga za zindi zakuzuye mu bapfuye za zindi zikorera muri twebwe twihishurire uyu mugoroba wo kukubona uyu mugoroba w'umugoroba wo kwigirana imbere nawe uyu mugoroba umugoroba wo kwinjizwa mu bindi byuma by'ubwiru bwawe twihishurire uko mu cyumba cyo hejuru wamanutse ku buzima bw'abari bari hari bose abagore n'abagabo barenga 120 ukabihishurira uko niko tuje mu ntege nke zacu kugira ngo twuzuze imbaraga zawe ese amaboko yacu twayamanika kutadacogora kugira ngo urugamba turutsinde ese uwiteka Mana Nyiringabo ayiwe twagukurikira gute ubudacogora tutakubonye tutakumvise kore ku buzima bwacu ngwino twihishurire kora ku maso yacu tumenye wowe uduhamagara usura imitima yacu
tumenye kutadusize mu isi turi twenyine ndaguhamagara mu buzima bw'abagore n'abagabo ndaguhamagara mu buzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe kugira ngo bakubone bakubone mwami waba iyo ndwara yayicamo gute ubwo bukene yabucamo gute ayo marira yahanagurwa gute atarakubonye atakumva atakumva bugufi bwe waravuze ngo ntibishoboka ko abisiba kubona ariko twebwe tuzakubona kukuriho ngwino ufate umwanya ngwino twigishe gusenga ngwino twigishe kurinda ngwino urindane natwe ngwino twigishe ko umuntu aba mu isi isitya ngwino twigishe ko umuntu agukorera ntacogore ngwino twigishe ukuntu umuntu atagukuraho amaso kandi bimukurura ari byinshi ngwino twigishe uburyo umuntu atagabanukirwa kandi aca mu bigoye cyangwa aca mu byiza bikabije ngwino twigishe ngwino twigishe ngwino twiharire ngwino twiharire kuri iki gicaniro ngwino twiharire warasezeranye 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 kandi uri inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo risohoze ngwino twigishe ko umuntu yagira umutwaro w'abarimbuka bitari ku munwa bitari ku magambo ngwino twigishe ngwino twigishe ko umuntu yaba umurinzi agahagara mu kiho cy'umuryango we ngwino twigishe ko umuntu aniha akaniha imintu imeze nk'iyawe imintu itavugwa ngwino twigishe ko umuntu agusukira umutima akagusukira umutima mu bihe bidashira mu bihe bitarambirwa ngwino twigishe uko umuntu aguhamagara kugeza igihe ibintu bihindukiye ngwino twigishe ngwino ubyare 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 umutwaro wawe mu mitima yacu ngwino ureme abagore bashobora kuririra iki gihugu ngwino uhagurutse abagabo muri twebwe bashobora kuborogera imiryango ngwino uhagurutse urubyiruko ngwino uhagurutse abasore n'inkumi bashobora kuborogera iki gihugu bakaborogera urubyiruko bagenzi babo ngwino ureme uwo mutwaro mu mitima yacu ngwino mwami ntibitubere ibigezweho ngwino ntibitubere modele ngwino mwami w'abantu ngwino mwami ngwino usuka amarira menshi mu mitima yacu kugira ngo turirire abarimbuka ngwino twuzuze umutwaro nk'uwo ufite kirisito kugira ngo tubashe kukwiha tudasigaje na kamwe ngwino duhishurire ibyiza tubikiye mu ijuru kugira ngo ibyiza by'isi bitadufata ngwino twihishurire ese umuntu yaguha ibyo ate ataramenye ubutunzi abiciwe ese umuntu yasiganwa gute mwami w'abantu kandi hari ibisa nk'ibifite agaciro kuruta ibyawe mu buzima bwe ngwino twihishurire bundi bushya ngwino tubere uwa mbere ngwino ube mugari mu buzima bwacu ngwino wime ngwino wime ngwino uganze ese umuntu yatandukanywa gute n'ibishira mwami twifuza kugendana nawe nk'ibigezweho turifuza kugendana nawe kugera mu rupfu ngwino dukomeze ngwino twishurire uko wari ufite ibyo kubwira abigishwa bawe ukababwira ngo narifite byinshi byo kubabwira ariko ntimubasha kubyihangana niko kutaguha umwanya iteka tuba bato tugagarukira mu bwana izo ari kutubwira ugasanga ntitwabasha kubyihanganira kuko nibyo duhagaze uyu munsi tutabashije kubyihanganira ngwino twubake mwami turaguhamagara ngo twubake niwe wakubaka abagabo nyabagabo baguhamya niwe wakubaka abagabo nyabagabo muri twebwe abagore muri twebwe abana muri twebwe abatoya haragurukamo abahamya b'ukuri bashobora kuguhamya mwami kugeza mu rupfu suka imbaraga zawe zitumareho inzitwazo zose imbaraga zawe zidukure mu ntege nkeya imbaraga zawe zitwigishe kukwizera zitwigishe kugutumbira umuntu ntiyaguma mu zawe atarakubonye kuko afite ibindi bimurutira kubana nawe ari kubaka ikintu gishya ubaka ikintu gishya gituma umuntu akubona ukamurutira ibyo yabonye byose ubaka ikintu gishya gituma umuntu agusingira ukamurutira abo yabonye ukamurutira aho yagiye ukamurutira ibyo yatunze
urakoze kugwa kubaho kwawe, urakoze kugwa kubaho, urakoze kugwa kubaho kwawe, urakoze kugwa kubaho, urakoze kugwa kubaho kwawe, mu kubaho kwawe mwami nige tujya tumenya icyo wakora, icyo tuzi mu kubaho kwawe turahakirira, turahazukira, tubaho. Ingoyi zicika ku maboko yacu, ingoyi zicika ku maguru yacu, ibyumwanzi yatubohesheje biraturagurika. Mu kubaho kwawe turazuka, mu kubaho kwawe dukira ingoyi z'igihe kirekire, mu kubaho kwawe dukira uburetwa bw'igihe kirekire. Ndasenze ngo wimanukire, wikorere, ukore ku buzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Uburetwa bw'umwanzi bucikagurike, iminyururu y'uburyo bwose turagurike, guhetamishwa ku buryo bwose gukurweho, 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 gukurweho. Mu kubaho kwawe abari bahetamye baremeshwa, mu kubaho kwawe abisabiraga gupfa basubizwa mu buzima, mu kubaho kwawe abari babuze ibyiringiro barabihabwa, mu kubaho kwawe abagendaga mu mwijima ntibongera kugenda mu mwijima ukundi, mu kubaho kwawe ububata bw'ibyaha butuvaho, mu kubaho kwawe uhinduka abagabo nyabagabo bo guhamya ibisawe, mu kubaho kwawe imiryango iraducinguke, kubaho kwawe kwamanutse muri gereza. Pawulo na Sila bakuramya, iminyururu iracika, gereza zirakinguka. Kubaho kwawe kwamanutse, Petero aryamye ategereje gupfa, umucyo mwinshi, gereza zirakinguka, Petero akomeza umurimo. Kubaho kwawe kwamanutse mu rwobo rw'intare, intare ntizamira Daniyeli. Kubaho kwawe kwageze mu isinagogi, umugore yari ahetamye imyaka 18 aremeshwa. Kubaho kwawe umugore wavaga amaraso imyaka 12 yarakize. Kubaho kwawe kwakijije ababembe, kubaho kwawe kwakijije impumyi, kubaho kwawe kwakijije abanyabyaha nkatwe. Kubaho kwawe umuntu wese akuvomeraho agakira. Twaje mwami dufite ibitwuzuye n'ibiduhetamishije, n'ibitubuza kugana kuri, n'ibitubuza kwinjira mu byo waturemeye, n'ibitubuza kwinjira mu mihamagaro, n'ibizibisha amatwi amajwi yacu, n'ibitubuza kubona, n'ibituma amarira yacu yuzura mu maso ntitukubone. Twazanye ibyo byose mwami, twabizanye mu kubaho kwawe. Nta wundi wadukiza. Mu kubaho kwawe ingumba zirabyara, mu kubaho kwawe abadafite shinge na rugero ubabera byose, mu kubaho kwawe abatagira kivugira bavugirwa nawe. Mu kubaho kwawe unyemerere mwami, buri muntu wese atahana umugabane we, atahana umugabane we, atahana umugabane. Uratuzi kandi ntabwo twitiranya umuntu wese umuzi mu izina rye, kandi ntabwo mwitiranya n'undi. Turemere mwami, turemere ibihe byo kubana nawe, aho abantu batareba, aho abantu batari. Reka umwana wawe, reka twebwe abahungu bawe n'abakobwa bawe, aho ibihe byo kubana nawe byari byarakamutse. Reka hano hantu duhasohokane imbaraga zo gutindana nawe mwami. Ibicaniro mu mitima yacu byongere byubakike, ubusabane bwacu nawe bwongere busanwe, busanwe mwami w'abami, kugira ngo byabindi atabasha kumenya, byabindi atabashaga guhishurirwa abashe kubihishurirwa ku bwawe Mwuka Wera. Mwuka Wera tuguhaye ubuzima bwacu kugira ngo ubugenge, aho twakwimye ijambo, aho twakubabaje, aho twaguteye umugongo. Iyo umugoroba tugarutse imbere yawe nk'abambaye ubusa, tukubwira ngo ntabwo twabasha kwikiza, tukubwira ngo ntabwo twabasha kwizura, ariko muri wowe harimo imbaraga zizura, muri wowe hari imbaraga zibeshaho, muri wowe hari imbaraga zisura. Ngwino twubake turubakika, ngwino nihira imenihe itavuga mu gicaniro cy'imitima yacu, maze natwe tureguka, maze natwe turabyutswa, maze natwe turongera dusenge, turongera dusabane nawe. Maso yacu arahishurirwa ibyo uvuga, arahishurirwa ibyo wanditse mu ijambo ryawe, turahishurirwa ibyo tubikiwe mu ijuru, dutangire kubibamo tugituye inaha ngaha. Urakoze Data, tuguhaye icyubahiro. Ndavuga umugisha ku bahungu bawe n'abakobwa bawe bateye intambwe tukaza gutakira imbere yawe hano hantu. Urakoze kumvise gusenga kose kwasengewe hano hantu. Urakoze kwa maso yawe abasha kumva n'umuriho w'umutima igihe umuntu atabasha kubivuga. Twizeye gukira dukuye iwawe, twizeye kuzuka dukura aho uri.
twizeye kubaho kuba abo watugeneye kubaho. Icyakuzanye ni ukumaraho imirimo ya Satani, ukumaraho imirimo ya Satani, yaba igikururuka ku buzima bwacu, yaba igikururuka ku buzima bw'abacu. Wivuge mu buzima bwacu, wihishure mu mibereho yacu. Urakoze papa, izina ryawe ni rihabwe icyubahiro, izina ryawe ni rishyirwe hejuru. Ubaka iby'ijuru, ubaka iby'ijuru, ubaka iby'ijuru muri we agituye inaha ngaha. Ubaka ikirere cy'ijuru, atmosferi y'ijuru mu rugo rwe, atmosferi y'ijuru mu bye, atmosferi y'ijuru mu buzima bwe. Urakoze mama, tuguhaye icyubahiro, tugushyize hejuru. Amen. Hallelujah. Hallelujah.